Muri isi ya none ikoranabuhanga rikomeza kugenda ritera imbere umunsi ku wundi, bimwe mu byifuzo bya muntu bikagenda bibonerwa ibisubizo. Ubu ibihugu nk'Ubushinwa, Amerika na Koreya y'Amajyepfo bimaze byo kugera kuri murandasi yihuta ya 5G, Fifth Generation. Ahashize hacu kwera iherekana butumwa ryacu byakorwaga mu kwandika ibaruwa ukayishyira ku modoka maze uyijyanye akajugunya mu gasantere kaho ushaka ko ubutumwa bugera, igatorwa n'undi nawe akabaza bati uyu ni wo kwa kanaka, maze ubutumwa ukaba burasohoye. Cyangwa se guhura mwabaga mwaravuganye ahantu runaka ku isaha runaka ngo muzahahurire. Aha ni ahashize hacu bigaragaza uko uru ruhererekane rwatangiye. Uru ruhererekane natwe rwakomeje kugenda rutera imbere, ubu tukaba tugeze gukoresha kuri murandasi ya 4G, Fourth Generation, aho umenya umuryango, abavandimwe, inshuti ko bameze ku gihe cyose ubyifuza, cyangwa ukanamenya amakuru ariho hose ku isi ku gihe. Gusa nabyera ngo de, uyu munsi nubwo guhererekanya ubutumwa byoroshye binyuze mu guhamagarana, hari ubwo ubwirwa ko baguhamagaye kenshi ukabura ku murongo, nyamara telefone yawe yari iriho itarizimije, cyangwa se ukabura ahantu runaka ariko ukazitirwa kwitaba bitewe n'aho uri. Mu gihe nanone uguhamagaye aba ari ingenzi wumva wamwitaba. Uyu munsi tugiye kubagezaho uburyo bwo guha undi muntu uburenganzira bwo kukwitabira mu gihe icyo twavuze haruguru cyakubayeho. Urubuga telephonesuk.co.uk ruvuga ko kuba undi muntu yakwitabira binyuze ku murongo w'undi si ikibazo, ahubwo uwo wahaye ubwo burenganzira mwizera bingana gute? Uburyo bwo kwitabirwa binyuze ku yindi nimero ya telefone itandukanye n'iyo ukoresha babyita call divert cyangwa call forward mu rurimi rw'Icyongereza, kohereza umurongo wawe ku wundi ni gute uburyo bukoreshwa? Ukanda akanyenyeri inshuro ebyiri akanyenyeri akanyenyeri 21 akanyenyeri ugakurikiza nimero ushaka ko izajya kwitabira. Bitewe n'ubwoko bwa telefone ukoresha ushobora kubwemezamo unyuze muri settings cyangwa parametre. Inzira ya mbere wakoresha winjira ahanditse settings cyangwa parametre ugahitamo call maze ugashaka divert calls. Umaze kuhagera usanga calls divert zitandukanye ugahitamo iyo ushaka gukoresha. Muri telefone za iPhones ujya settings phone call forward open ugashyiramo nimero ushaka ko izajya kwitabira. Muri telefone zijyamo sim card ebyiri cyangwa eshatu so winjira muri phone settings call settings call account ugahitamo sim ya mbere cyangwa ya kabiri cyangwa ya gatatu bitewe n'iyo ushaka ko bazajya bakwitabira. Call default ugahitamo nimero ushaka ko izajya kwitabira. Kuri izi zose twavuze haruguru hari izindi yo ugeze kuri call divert uba ushobora guhitamo igihe wifuza uwo wahaye uburenganzira ko azajya kwitabira, nk'igihe telefone yawe itariho cyangwa se kuri telefone yose iguhamagaye ntubashe kwitaba ako kanya. Usobanukirwe neza uburyo butandukanye watangaho uburenganzira. Uburyo bwa mbere ni divert all voice call, bivuze igihe cyose telefone yawe iriho cyangwa itariho. Divert if unreachable, igihe uhamagawe telefone yawe ntiboneke cyangwa nticemo. Divert if no answer, igihe uhamagawe ariko ntiwitabe. Divert if busy, igihe uhamagawe uri kuyivugiraho. Divert all data calls, buri wese uguhamagaye azitabwe n'uwo wahaye uburenganzira. Iyo umaze guhitamo icyo wifuza ukanda kuri activate ukabona handitse new number ukandikamo nimero y'ushaka guha uburenganzira ugakanda OK cyangwa ukemeza. Iyo ubirangije guhera uwo mwanya wa muntu tangira kujya yitaba telefone yawe mu gihe ariko njya kubuzeho cyangwa bitewe na divert wahisemo. None se wabwirwa n'iki ko telefone yawe irimo divert call cyangwa call forward ko abaguhamagaye boherezwa ku yindi nimero? Birashoboka cyane ko abana bawe mu rugo bakinisha telefone yawe cyangwa se undi muntu akabikora kuri telefone yawe agira ngo ajye yumva amabanga yawe cyangwa se indi mpamvu.
ikizakubwira ko telefone yawe irimo call divert. Nuko uzabona akambi kigonze kareba hejuru kari muri telefone yawe. Icyo gihe uzihutire guhita ugakuramo koresheje bumwe mu buryo bakubwiye haruguru. Hari igihe kandi abantu bazakubwira ko baguhamagara bakitabwa n'undi muntu. Icyo gihe ntuzapfe guhakana, ahubwo hita ukoresha ubu buryo bworoshye urebe ko koro yawe iri forward. Kanda akanyenyeri urwego 21 urwego hanyuma wemeze. Ibyo byose mu gihe utakifuza kubikoresha wabikora ute? Utagishaka gukoresha call divert. Mu gukuramo call divert hari inzira zitandukanye. Kanda urwego akanyenyeri 21 akanyenyeri nimero y'umuntu wahisemo ko azajya kwitabira urwego wemeze, cyangwa se ugakanda urwego 002 urwego. Igihe twakoresheje bwa buryo bwo kunyura muri settings cyangwa parametre, ushobora nanone kwinjira muri za nzira twanyuzemo tuyishyiramo. Wagira handitse call divert ugahitamo ahanditse cancel all divert. Gusa hano hari igihe telefone yawe gusaba umubare w'ibanga password. Icyo gihe uzashyiremo 0 maze ugahitamo kwemeza. Kandi guhitamo igihe utifuza ko wajya witabwa n'uwo utahaye uburenganzira, ushobora guhita ukora disactivate. Turabashimiye cyane. Mu gihe utatangiranye natwe wakora subscribe kuri channel yacu ya YouTube BTN channel, ukabisubiramo witonze, cyangwa se ibindi bigirano bikajya bikugeraho ku gihe. Njyewe yari Janvier Semigabo.